da ća te tjereše umođi šawe namagaye inkundisha ijambo ryayo ego ingira umware mu ijambo ryayo ngaritekereza biza binezeza hamwe nabandi bose bagira ubwo buntu mwese abantu b'Imana mugakunda ijambo ry'Imana n'umugisha ukomeye amen kadusome Yohana ibice 14 umurongo wa 16 no 17 turasoma Yohana 16 kandi 12 ni 14 turangirize mu Bakorinto ba mbere ibice 2 umurongo wa 12 kadusome Yohana 14:16 naje zasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose niwe mwuka w'ukuri tibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe Yohana ibice 16 umurongo wa 12 ni 14 uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose kuko atazavuga ku bwe ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga kandi azababwira n'ibyenda kubaho uwo azanyubahiriza kuko azenda ku byanje akabibaha Abakorinto ba mbere ibice 2 umurongo w'12 ariko mwebwe aho ndi mwahawe umwuka w'isi aragaruka mwihangana ariko umuntu wa kamere ntiyemereza umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka amen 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 muri uyu mwanya Imana yampumekeye kugira ngo tuganire hejuru y'umurimo mukuru rekavuge gutyo mukuru umwuka umwuka agira imirimo myinshi ariko uyu nawise mukuru uwo murimo mukuru nuwuhe nukutuyobora mukuri kose umwuka wera ni utuyobora mukuri kw'iby'Imana yadukoreye muri Kristo Yesu ni uduhishurira iby'Imana yadukoreye muri Kristo Yesu umwuka wera akweretse Kristo ntiwamumenya zambwira abantu nkababwira umwuka wera niwe mwarimu niwe professeur ugiri utanga ikuru wigisha icyigishwa cyitwa Kristo wereka umuntu Kristo uhishurira umuntu Kristo akamenyesha umuntu Kristo wamara kwerekwa Kristo n'umwuka w'Imana ukagubwa neza ukanyurwa ukishima ukagira amahoro y'umutima atuje kandi yiteka haleluya ariko mbere yo kubabwira iby'umwuka wera duhishurira muri Kristo nashatse ngo tumenye kuko uwo mwuka wera abana natwe aba muri twe ahora muri twe Yesu yabwiye abantu muri Yohana hano dusomye aravuga ngo naje nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose aka kantu tukumve cyane umwuka wera twahawe si umwuka ugenda ngo agaruke si umwuka tumwe na rimwe ngo azagaruke ejo si umwuka twakira turi mu cumba ngo ntitukivamo dutandukane nawe ni umwuka ubana natwe agahorana natwe ibihe byose amen uyu mwuka rero yinjira muri twe umunsi twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza uwo mwuka ni utwinjizamo Yesu kuko umwuka ni uburyo Yesu yagarutse muri twe ni uburyo Yesu yabanje kuza mu mubiri amaze kurangiza umurimo we amaze guhabwa ubwiza agaruka mu buryo bw'umwuka kugira ngo aturane na buri wese ahari akiri mu mubiri ntiyabanaga n'abantu bose aho bari ariko agarutse mu buryo bw'umwuka abana na buri wese wamwakiriye aho ari
nico gituma yabwiye abigishwa arababwira ngo icyagira icyo kibamarira nuko nagenda. Ubu nkiri kumwe namwe, iyo ndi muri Congo mu Rwanda ntibamfite, iyo ndi muri Amerika muri Hollande ntibamfite, iyo ndi reka mvuga iwacu, iyo ndi mu Rurambo abanyaminembwe bikorera ibipoyo bakazana abarwayi, ariko ningaruka mu buryo bw'umwuka nzaba hose kandi mbane na buri wese aho ari. Amen. Nicyo gituma bizagira icyo bibamarira kuruta. Yesu amaze guhabwa ubwiza rero yamanutse mu buryo bw'umwuka yinjira mu mutima w'uwizera wese. Arinjira aricara, uwizera agendana na Yesu, afite Yesu, yicaranye na Yesu mu buryo bw'umwuka. Amen. Sinzi uko ndi bubisobanure kuko umuntu agira ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Mu mwuka rero niho hari ifundo cyangwa se insina cyangwa se fondasiyo y'ubuzima bw'umuntu. Ibitegeka umuntu byose biba mu mwuka. Iyo umuntu ari umupagani, Satani aba ari mu mwuka we, akaba ari we ushyira mu bugingo bwe, ubugingo bamwe ibitekerezo bukabamwe n'amarangamutima, agashyira mu bitekerezo by'iwe ibyaha, imigambi mibi, irari, ishari n'ibindi, noneho umubiri ukabisohoza. Iyo umuntu yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, umwuka aramanuka akimura Satani mu mwuka we. Ngira ngo muribuka igishushanyo cya moyo wa mutu, umutima w'umuntu. Iyo umwuka yamanukaga wabonaga ibikeri n'inzoka n'imisambi byose bisohoka. Ego. Kurya niko bimera rero. Iyo umuntu yakiriye kawera ni utuyobora mu nzira yo gukiranuka, kandi ni we utumenyesha ubwiru bw'Imana rurema. Umwuka wera unagarutse, umwuka wera akimanuka akicara muri we. Wa muntu rero ababaye umuntu w'Imana afite umwuka w'Imana hagati muri we. Amen. Rimwe na rimwe kera tugifatwa n'ububyutse mu mwaka w'1980, yego, umwuka wera yinjiye mu mitima yacu, kandi twari twarakuriye mu rusengero, turi abana b'abashumba, turirimba mu ikorari kuko bisanzwe, ariko tutarahura n'imbaraga. Nje nzamvuga yuko aribwo nakijijwe. Amen. Bukeye rero hamanuka imbaraga z'ububyutse, imitima yacu irakanguka, menya ko ndi umunyabyaha ukomeye. Kandi muzi ukuri si uko nabigendeyemo, nakuriye murumva, nakuriye mu Rurambo ni mu cyaro, kurira mu itorero, sinabaye mu tubare, sinabaye mu buraya, ariko umwuka w'Imana amaze kumanuka numva ndi umunyabyaha utangaje, ndakanguka. Icyo rero nicyo kiza kikwerekana agakiza. Iyo umwuka wera yamanutse aragukangura, ugashaka ukajya ku musaraba, ugashaka aho utura umutwaro w'ibyaha byawe. Yego. Ukumva ukeneye gukira, ukaririmba igihe kirekire. Mwibuke mu Kristo igihe amaze akangurwa, umutima ukangurwa no kumenya ko ari umunyabyaha azarimbuka. Yarikanze yumva afite umutwaro munini, avoyagurika mu Isayo gahinda gasaze n'umutwaro. Nuko niko bimera. Bukeye ngize ngo nihute twongera kuja mu butayu ahandi kabembe, abo turi kumwe abiwacu hano barahumva, tuja gusaba umwuka wera. Ubu niho nzamzibuka, tugeze mu butayu, Imana yatwujuje imbaraga, tuvuga ku ndimi, bamwe bandika amandiko, abandi barayasobanura, abandi barahanura, twumva ko twahawe umwuka wera. Ariko iyo usomye Bibiliya neza, usanga wa mwuka wera wadukanguye, tubwiye mu butayu, ahubwo waduhaye impano. Waduhaye kuvuga ku ndimi, uduha kwandika amandiko, uduha gusobanura, uduha guhanura, ariko ni wa mwuka w'Imana wadukanguye, ugakangura imitima yacu, ukajya muri twe kubw'ubutumwa bwiza
tukamenya ko turi abanyabyaha wa mwuka ni wo munsi yinjira muri wewe umunsi wakiriye Yesu ni wo mwuka ni wo munsi umwuka yinjira umwuka yinjiye rero aguheza impano zitandukanye amen kandi ikibigaragaza nuko umuntu udafite umwuka w'Imana ntaba ari umukristo utari ufite umwuka udafite umwuka wa Kristo ntaba ari uwa aruwa Kristo kandi umwuka w'Yazuye Kristo niba ahora muri twe niwe uzatuzura natwe wa munsi rero umwuka w'Imana yinjira muri twe tugikizwa tugahinduka abana b'Imana kubwo umwuka w'Imana turimo wa mwuka w'Imana agakomeza kuduha impano zitandukanye kandi akadukundisha ijambo ry'Imana akadukundisha gusenga akadukundisha iby'Imana nisho gatuma Bibiliya ivuga ngo nzabaha umufasha abane namwe ibihe byose amen tubana n'Imana mu buryo bw'umwuka ibihe byose tubana n'Imana dusenga tubana n'Imana turyamye tubana n'Imana turi mu muhanda tugenda n'Imana mu mitima yacu mu buryo bw'umwuka w'Imana amen ya ntabwo umwuka w'Imana azi igihe twasenze gusa ngo nituva gusenga abe yagiye ejo tuzongere tumusabe uko niko yakoraga mu isezerano rya kera mu isezerano rya kera yabaga umwuka kuri twe ariko mu isezerano rishya ni umwuka muri twe amen ni umwuka ubana natwe amen ndabyiza aho Yohana arandika ku 16 aravuga ngo uwo mwuka ukuri namara kuza ngo azabayobora mu kuri kose Bibiliya ivuga ngo muzamenya ukuri kandi ukuri kubabohora kandi ukuri kuri muri Kristo ye Yesu ukuri kw'iby'Imana yadukoreye kuba muri Kristo Yesu amen ya hari ikintu bita abafaransa bagira amagambo realite Umwuka wera ni utuyobora mu nzira yo gukiranuka kandi ni we ariko kwa kuri kuba guhari ukuri ni Kristo Yesu ni cyo gituma yavuze ngo ni nzira n'ukuri ukuri kw'iby'Imana yadukoreye kuri muri Kristo Yesu sinzi uko mbitsindagira nicyo gituma umwuka wera rero ari we ufite imbaraga zo kutumenyesha uko kuri Bibiliya niwe ufite n'ububasha n'ubushobozi bwo kuduhishurira uko kuri nicyo gituma Yesu yabwiye abantu aravuga ngo uwo mwuka naza azayabayobora mu kuri kose kuko atazavuga kubwe ahubwo izazumva biva kwa data nibyo azababwira uwo azanyubahiriza kuko azenda ku byanje akabibaha amen Abakorinto rero tutarinjira mu cyigishwa ndacyarimo sobanura ibice Abakorinto ba 2:12 haravuga ngo ariko twebwe ntitwahawe ku mwuka w'isi ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu bisobanura kuko utafite umwuka w'Imana ntiyabimenye yabyumva yabishyira mu bwenge ariko ntiyabisobanukirwa ntiyabitunga ngo bibize ntibizamutera umunezero ntibizamutera ibyishimo ntafata ukuri ko mu mwuka ngo agufate nka realite nk'ibigaragara sinzi niba umubyumva haleluya ubu ngubu arabyumva gusa ariko umuntu wabishyuriwe n'umwuka abibamwo abafaransa babyita kubijisha bibibize biba ubuzima bwe iby'Imana yamukoreye muri Kristo Yesu amen haleluya haleluya umwuka agira imirimo myinshi myinshi kandi myiza ariko umwuka aduhishurira cyane imirimo Imana yadukoreye muri Kristo Yesu uwo mwuka niwe ufite inshingano yo kubiduhishurira amen rero reka tuvuge kubyo umwuka aduhishurira iby'Imana yadukoreye muri Kristo Yesu yego hari kintu abantu bakunda kuvuga ababwiriza bakavuga ngo hari icyo Imana yakuvuzeho ibyo jambo bizabyumva cyane hari icyo Imana yakuvuzeho ndashaka kuba ngo bitandukanye icyo Imana yatuvuzeho gitandukanye n'icyo Imana yatugize cyo gitandukanye n'icyo Imana yadukoreye
iyo umbwira ikimana yavuzeho ubujanye mu buhanuzi cyane cyane ndeba ibifatika ndeba ko Imana yambwiye ngo nzabyara abana nzubaka urugo nzajyaha nzakora ibi nzabuyu kandi abantu bose ntabwo ari abahanuzi ngo Imana ibavugishe cyangwa abandi bisunikira abantu rero kujya gushaka icyo Imana ibavugaho kandi icyo Imana ikuvugaho ntabwo gikomeye gifite imbaraga nk'icyo yakugize cyo ntabwo gikomeye gifite imbaraga nk'icyo yagukoreye yego rero muri Kristo umwuka wera aduhishurira iby'Imana yatugize byo muri Kristo aduhishurira iby'Imana yadukoreye muri Kristo bigatuma twishima ibyishimo bitavugwa bigatuma duhorana amahoro mu mutima adashira bigatuma duhorana amavuta atarayo kwingingiriza bigatuma tunyurwa tukagubwa neza haleluya haleluya ndirimba indirimbo ivuga ngo tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe biratandukanye bariya bakunda icyo Imana yabavuzeho bavuga imirimo ifatika y'iby'Imana yabavuzeho kandi ikayikora niba Imana yaramubwiye ngo azagera muri Amerika niba Imana yaramubwiye ngo azabiki iyo mirimo akaba ariyo avuga akaba ariyo yibuka ariko njye ndirimba ngo tuzahora tugushima tuvuga imirimo yawe ndirimba ntekereza imirimo Imana yadukoreye muri Kristo Yesu amen iyo mirimo itavuguruzwa iyo mirimo itazashira iyo mirimo itari nk'iki gihe ngo ishire ihinduke iyo mirimo yiteka iyo mirimo y'ubumana amen amen haleluya cyangwa umwuka wera akaduhishurira imirimo Imana yadukoreye muri Kristo Yesu yego reka tube nk'abavuga kuri iyo mirimo mu minota yacu dusigaranye mike umwuka wera rero imirimo adukorera cyangwa atumenyesha niwe utubyara ubwa kabiri iyo ageze muri twe tuvuka ubwa kabiri kwizera kutubyara ubwa kabiri kuko kwa kwizera kumanura umwuka muri twe akanaduhishurira ko twavutse ubwa kabiri nisa bituma Yesu yaganiriye na Timoteyo na Yohana ku bice bitatu araganira na Nikodemo muri Yohana ibice bitatu murongo wa gatanu aramubwira ngo ni ukuri ndakubwira yuko umuntu wese utarabyawe n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana ikizarwa n'umubiri nacyo ni umubiri n'ikizarwa n'umwuka nacyo ni umwuka witangazwa n'uko nkubwiye yuko bibakwiriye kuzarwa ubwa kabiri umuyaga uhuha aho ushaka ukumva guhuha kwawe ariko ntumenya aho uva n'aho uje niko uwabyawe ubwa kabiri wese amera umwuka wera wa munsi twakiriye Yesu akamanuka muri twe duhita tuvuka ubwa kabiri bibiliya zivuga ngo benabo ngo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'inyama cyangwa n'ubushake bw'umuntu ahubwo babyawe n'iki n'Imana amena ifite imifukire ibiri ifite navutse mu buryo bw'umubiri kwa papa na mama n'umurara wanjye ngasubira umwuka wera amaze kugera muri nje mvuka kandi kwa Mana ubu ngubu ndi umwana w'Imana uruhare runini mu buzima bwanjye ni ubuzima bw'ubumana navutse ubwa kabiri navukiye mwamana Imana ni data kubera imbaraga z'umwuka wera ziri mu buzima bwanjye ndi umwana w'Imana udashidikanywaho amen haleluya cyangwa abantu bakabyumva ntibagendere ku marealite ntibirebere muri kamere ntibirebere mu ntege nke za kamere birebere mu gakiza birebere mu kwizera bamenye ko bavutse ubwa kabiri uko niko kwizera iyo ubimenya neza ukabyemera ukabyakira umwuka wera akabigutamika bibi byawe haleluya kandi ugendera muri ubwo buzima bushya nibwo wiyitirira kuruta kwiyitirira ubuzima bwa kera yego ya Abaefeso rero nabo bakatwereka uko kuvuka ubwa kabiri ikindi biba bisobanuye sinzi niba ndimo mbisobanura neza kuvuka ubwa kabiri bifite sinonime bifite ukundi bisobanurwa mu ijambo ry'Imana kuvuka ubwa kabiri kandi byitwa kuzuka yego
iyo umuntu akiri muri kamera atarakizwa abapfuye kuko Adamu yapfuye mu mwuka nubwo yaramye iminsi myinshi mu mubiri rero abapagani buriya muri Timoteyo haravuga ngo baba bapfuye bahagaze kuko mu mwuka wabo si hazima ariko iyo umuntu yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza kubwo kwizera agahindukira arazuka haleluya abaefeso n'icyo bibiri umurongo wa mbere haravuga ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzisuzahana ibicumuro zanyu umva muvandimwe icyampa umwuka wera akakumenyesha akakwemeza kuri muzima yego haleluya ntabwo uzapfa nicyo gituma bibiliya ivuga Yesu yaravuze ngo n'abanyizeye bose bapfuye bakizeye bazabaho n'ukiriho anyizeye ntabwo azagira gute azapfa umuririmbyi araririmba aravuga ngo ubwo Yesu yazutse akaba ari muzima ubwo atagipfa nanje sinzapfa hapfa ubundi mu mwuka rero twebwe turi bazima mu mwuka uyu mubiri uzasinzira ariko twebwe urupfu ntirudufiteho imbaraga kuko tuzongera tubeho nyuma yarwo dufite ubuzima bw'ubumana twahawe n'umwuka wera amen amen nicyo gituma umuntu wakiriye ibi ngibi umwuka wera akabitungaho urutoki bikabibye ntaza atinya gupfa ego ntaza atinya gupfa haleluya tugira abakristo batinya urupfu cyane batinya urupfu cyane ariko mu by'ukuri umuntu wakiriye Yesu akamumenya akamwishurirwa n'umwuka wera nicyo gituma uburirimbyi yaririmbye aravuga ngo kubaho ni kristo rero na Pawulo wabyanditse ngo ni ugupfa n'inyungu ya Pawulo aravuga ngo mbeze mu rugaba ngabo ngo ndifu umwuka wera niutumenyesha ubwiru bw'imana rurema umwuka wera niutuyobora mu nzira yo gukiranuka gusengera kugira ngo akire abe muzima abone uburyo bwo gukora imirimo ye ariko si gusengera ngo adapfa kuko urupfu sinje umufiteho ubushobozi simfite no kubihagarika kuko ibyo gupfa ko bifitwe n'Imana yaje yandikishije iminsi yo kuba havuye mu ijuru kandi iyo minsi yandikishije mu gitabo cy'Imana ngo hatarabaho n'umwe ntabwo yapfa iyo minsi itarangira amena ya ahubwo uramusengera kugira ngo abe muzima mu gihe iminsi ye itaragera akomeze akorere Imana akorere n'urugo rwe ariko ya minsi nigera azagenda yabikunda yanga wasenga utasenga kuko bibiliya zivuga ngo numpamagara nzitaba haleluya urebe imirimo y'intoki zawe ariko abakristo benshi igihe rero batinya gupfa kandi bibiliya iravuga ngo yarakuriye gushushanywa na bene se muri byose yambara umubiri nkabo kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa uwari ufite ubutware bw'urupfu ari we satani abone uko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya urupfu mu kubaho kwabo kose muririmbyi aririmba neza aravuga ngo noneho twebwe ntitugitinya urupfu haleluya haleluya ibingibi mbigiyemo ngasubira mu buzima bw'abakristo ba none wasanga umwuka wera atarabereka icyo bari cyo kubera ubwoba bagira byateye n'amahane menshi sinzi murabizi turavukana muzi intambara ziba mu miryango zitewe no gutinya urupfu n'ubuhanuzi n'ibindi biza ariko icyaduha umwuka wera akaduhishurira icyo turi cyo dufite umwuka hagati muri twe ukomeye mwibuke Ezekiyeli ibice 37 umurongo wa 3 n'uwa 5 Ezekiyeli Imana imwereka ikibaya cyuzuye amagufwa ni kuriya twari tumeze mu buryo bwa kamere ni Israheli yabonaga usomye iki gice ariko mu buryo bw'umwuka ni kuriya twari tumeze Imana iramubwira ngo sariya amagufwa yashobora kubaho abwira Imana ngo witeka biriya birandeze ni wowe ubizi arongera abwira Imana iramubwira ngo hanurira aya magufwa uyabwira uti yemwe magufwa yumye ni mwumve ijambo ry'Uwiteka uko ni ko umwami witeka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashyira mu mwuka
amen amen haleluya haleluya imana yasize umwuka waduhinduye bazima turi bazima mu buryo bw'umwuka twarazutse ya twarazutse turiho kandi ntabwo tuzapfa ibintu biranezeza cyane imana yakoze umurimo iyo ndirimba ngo mvuge imirimo yawe niyi mvuga niyi mba ntekereza uriya mwuka rero n'uwiteka imana yawudushizemo ntabwo uzatuvamo ndaza kubibabwira uturimo mu gihe cyose tucyizeye kandi uturimo nubwo turi mu bitotsi turyamanye n'umwuka w'imana turi bazima mu buryo bw'umwuka amena ndashaka ngo mwibuke Elisha yari afite umwuka w'imana umwuka wa Elisha ngira ngo ntabwo wari kuri we gusa nk'uko byari bimeze mu isezerano rya kera wari warinjiye no mu magufwa ye arapfa Elisha baramuhamba bukeye abantu bajyaga guhamba umuntu bavuga ngo babone igitero ntibaba bakimushakira imva ye baterera ya ntumbi mu mva ya Elisha noneho ya ntumbi igongana n'amagufwa ari mu mwuka w'imana haleluya igonganye n'amagufwa ari mu mwuka w'imana intumbi irabambaduka irahaguruka ibanze aba muntu muzima donge tuzaturyama n'uwo mwuka niwo Yobu yavuze ngo ibyo byiringiro nzabiryamana ngo no mu mukungugu n'uwo mwuka ngo nimara nzakanguka yego haleluya abafite uwo mwuka barasinziriye bazakanguka ngo nibumva ijwi ry'umwana w'imana bazongera bakanguke hahirwa bapfa bumva hahirwa bapfa barazutse hahirwa bapfa barakijijwe kuko bazumva ijwi ry'umwana w'imana nibaryumva bazaba bazima yego ya iyo usomye aba Efeso ibice bitanu murongo umwuka wera niwo utuyobora inzira yo gukiranuka kandi niwe utumenyesha ubwiru bw'imana bari mu bitotsi z'urupfu nibakanguke bazuke gukanguka uko agakiza ni ukuzuka kristo akabona uko akumurikira rero kugukura kabiri bisobanuye kandi kugira gute kuzuka irindi jambo rivuga kuvuka ubwa kabiri mu ijambo ry'imana ni ijambo ryitwa gukebwa mu buryo bw'umwuka riri mu bakorosayi ibice bibiri umurongo w'icumi n'umwe iri jambo ndarikunda cyane riragoye gusobanuka ariko rirakomeye iyo uritekerereje mu isezerano rya kera cyari ikimenyetso cy'isezerano ry'imana na Aburahamu na bariya bose bo mu isezerano rya kera gukebwa noneho hano umwanditsi w'abakosayi aravuga ngo muri we nimwo mwakebeye gukebwa kutari uko mu intoki ahubwo ni ugukebwa kuva kuri kristo ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere iri jambo twariganiraga ugize ngo uryumve neza uja mu baroma ibice bitandatu umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi aravuga ngo tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yarakebwe iho aravuga ngo yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ugire gute ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha kuko uwapfuye aba yatsindishirijwe ibyaha iki ni igikorwa gikomeye cyane cyo gukebwa mu buryo bw'umwuka inyama ya kamere ego yarabambwe ku musaraba amen amen haleluya iyi ni inkingi ikomeye umukristo avana mu rupfu rwa kristo ntabwo yapfuye ngo umukristo akomeze kuba umunyabyaha yarapfuye kugira ngo dukurwe mu byaha dukurwe no mu rubanza rwabyo ya ikindi kandi gisobanura ibi tudatinze ni ukubatizwa mu mwuka kubatizwa mu mwuka nabyo ubisoma mu bakorosayi ibice bibiri umurongo w'icumi na kabiri haravuga ngo ariko mwahambanywe nawe mu mubatizo kandi nimwo mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'imana yamuzuye amena iyo usomye abakorinto ba mbere ibice icumi umurongo wa kabiri haravuga ngo bose babatirizwa muri cya gicu no muri ya nyanja babatirizwa gutegekwa na Mose aha reka mbe ngo wabasobanura buke burya umubatizo
umubatizo n'ubuhamya iyo mbatizwa mba ndimo mpamiriza ibinzengurutse n'aba bantu bose bamperekeje muri Yorodani muri pisine cyangwa ku gisima cyo kubatizwa mba ngiye kubabwira ngo dore icyo nabaye cyo ntabwo nza mbacyo mba narakibaye cyo wa munsi nizeraga ariko mba ngiye guhamya ngo nafanye na Kristo kwinjira mu mazi kuvamwo nazuranywe nawe ntangiye ubundi bugingo bushya. Amena. Iyo ukurikiye rero hano bavuze ngo babatirizwaga mu nyanja ya nyanja Abisirayeli baciyemo wari umubatizo kurya wari umubatizo ngo babatirizwe muri cya gicu na ya nyanja burya binjiyemo bambutse basa n'abazutse basa n'abavutse ubwa kabiri basa n'abavuye mu Giputa burundu. Abanyagiputa babakurikiye bose barohama muri ya nyanja. Iriya nyanja rero n'umubatizo bisobanuye umusaraba. Hariya mu musaraba niho twanyuze turambuka tuva mu isi y'umubiri tuva mu isi y'ibyaha twinjira mu bugingo bushya bwa Gikristo. Abadayimoni yariya mu musaraba niho bose bashiriye. Bibiliya zivuga ngo yanyaze abatware n'abanyabushobozi abivuga hejuru ku bw'umusaraba. Hariya niho abadayimoni bashiriye nk'abanyagiputa. Hariya rero nta badayimoni badukurikiye hakurya yo kuvuka ubwa kabiri. Amen. Haleluya. Ni isomo rikomeye ariko icyamba mukarihishurirwa. Mwumve ijambo Imana yabwiye Mose. Yaramubwiye ngo bariya abanyagiputa mubona ntimuzongera kubabona ukundi. Yego. Iyo umuntu yavuze ubwa kabiri mu mwuka wiwe nta dayimoni usubira. Sinzi uko ndaza kubasobanura kuko aba yafanye na Kristo yahambanywe nawe yazuranywe nawe yazamuranywe nawe yicaranye nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Iyo ngiyo nta badayimoni bagerayo. Aha nagombaga gusubira kuganira esprit yo gutinya abadayimoni. Kurya dutinya urupfu niko kandi kudahishurirwa Kristo neza gutuma umuntu yicara n'ubwoba bw'abadayimoni. Ariko abadayimoni basindiwe i Gorigota. Haleluya. Haleluya. Barasinzwe. Nkunda umugabo muri kamburishi nitaga papa wo mu mwuka. Imana imwakire yaramwakiriye mu bandi bera bose. Yego. Yakundaga kuvuga akavuga ngo bariya ngo badayimoni barasi. Kandi ngo ikimunezeza ngo nuko abandi batsinzwe aribo bagihari ngo ntibaza bashaka ngo babyare ngo nta rundi ruzarubisha bagira ngo barya basinzwe wa munsi Gorigota ngo nibo bagihari na bugingo n'ubu ngo rero abatsinzwe n'abatsinzwe nta mbaraga bamufiteho nta mbaraga bafite baratsinzwe batsindwa burundu kandi babandi basinzwe ni babandi bagihari. Amen. Haleluya. Gutinya abadayimoni nako ni ukutamenya imbaraga ugendana ni ukutamenya ubushobozi ufite uri muri twe araturi mu isi. Satani yabasinzwe dufite imbaraga zitsinda imbaraga z'umwijima imbaraga z'abarusi n'imbaraga z'abapfumu zanangazwa n'abakristo baririmba insinzi yabo ariko bakaba abanyabwoba umwuka wera tarabahishurira icyo bari cyo baba muri za bindi bavuzweho. Haleluya. Haleluya. Reka ndangize mvuga ikimenyetso agakiza rero cyangwa umwuka wera ni ngikara ritazima mu mwuka w'umuntu. Icyo kintu wenda nazaza kugisobanura ya ikara buriya agakiza kameze nka wa muriro uwo mu isezerano rya kera wa muriro Imana yari yarakije mu rusengero ikavuga ngo ntibagashiremo umuriro w'igishyitsi kandi ngo bazabahora bawatsa bawenyegeza niko n'agakiza muri twe kameze. Yego. Uwo iryo kara ry'umuriro rero mu muntu ni nka wa muriro ku gicaniro rishobora gutwikirwa n'ikara ritazima. Reka nsure inyaho mbarangirize n'ikara ritazima. Iwacu ruguru twagiraga ibiti bimwe bisimuka nk'ibyeja n'ibishasha tukongera tukagira n'ibiti bitazima ikara rikarinda rishira nk'inendo nk'umukarati nubwo ririho urwavumba n'umuyonga ukaba warifata ngo ryazimye rikagutwika. Kurya rero agakiza kamera kenshi agakiza gatwikirirwa n'ibibazo byo mu bugingo
sinabisobanuye neza burya satani avuye mu mwuka ntajya kure asubira mu bugingaja mu bitekerezo no mu marangamutima noneho wahura n'ibibazo abantu bakwanga abantu bakuvuga wabura akazi warwara bya bibazo bigasa n'urwavumba n'umuyonga watwikiriye ryakara mu by'ukuri ryakara ntiryazimye ariko riratwikiriye ukumva uri kure y'imana ukumva wagiye ariko humura ikara rirahari kubwo kwizera bibiliya zivuga ngo kirisito ahore za mbaraga zose zangwanyaga waziribati gorogota ndetse n'ibisigisigi byazo ubutabubasha bigifite ya muranumva ego turakumva urwavumba rero ntabwo rufaho urwavumba rukurwaho n'iki wa muyonga rukurwaho n'amasengesho no gusoma ijambo ry'imana iyo wasenze rwa rwavumba rurapfaho ryakara rikongera rikazamura ubushuhe ubushuhe bukinjira mu marangamutima yawe akanezerwa ubushuhe bukinjira mu bitekerezo byawe ukibuka imirimo y'imana ugahembuka nicyo gituma mukunda ibitaramo ni ukugira ngo urwavumba rw'ubuzima bwa none bikuye mu bugingo ruveho ruhuhwe ubuzima bw'ubumana bwongere bushashagirane umuriro w'imana wongere wake ariko wa muriro ubuhari n'ubwo urwavumba ruhari zambwira abakristo ngababwirane umukristo nyawe mwiza ku cumweru ahuha urwavumba mu rukerera n'undi munsi nk'uyu kugira ngo yirirwe ameze neza mwese ababaye mu bitaramo haleluya mirirwa gusasagirana ku manywa mu mirimo yanyu wumva uwo muriro w'imana wa muririnzi yararinze ngo nejejwe n'imana n'umuriro w'imana uri mu mutima noneho umukristo wasenze mu rukerera aza mu rusengero ku cumweru yihuta ikara rye ryaka afite ibyishimo akanezerwa akihagera agatega amaboko akihagera ariko umukristo utakuyeho urwavumba biramugora kunezerwa aza kunezerwa abandi batashe ngo byari bitangiye kuryoha ngo none birangiye vuba ariko abandi byaryoshe kare kuko urwavumba barukuyeho niyo mpamvu tugomba gusenga kugira ngo dukureho rwavumba tukureho ryakara ry'agakiza k'imana kari muri twe rikomeze ryake iyo tugira umwanya nabaganiraga ku bintu bitandatu twakorewe muri identifikasiyo na kirisito burya duhuzwa na kirisito bijyanye no guhuzwa nawe no gupfana nawe no kuzuranwa nawe no kuzamuranwa nawe twabiganiraga ariko nta mwanya reka mbabwire umwuka wera niwe utumurikira kirisito niwe utwereka kirisito niwe uduhishurira kirisito icya kabiri kwari ukuvuga umwuka wera ko ariwe uhesha umuntu agakiza kuzuye tuzabiganira ikindi gihe ariko reka dushimire imana yaduhaye umwuka wera uwo mwuka wera akatumenyesha kirisito uwo mwuka wera akaduhishurira kirisito uwo mwuka wera agatuma duhorana amahoro adashira umuririmbyi ngo nduwiwe nawe n'uwanje aranzi nanje ndamuzi kubimenya